Utanyishyuye bana, kugenda utanyishyuye, urabona nagutwariye ubuntu, njye nagutwariye ubuntu koko. Umbase, umbase. Eh? Utuje tuvugane, utuje tuvugane. Oya, njyewe umutima umubosi aranteze. Tuza, araje kwishyura amafaranga aguhagara gatatu. Oya, nyishyura kubera ugura yongera, ariko Wowe nta urayongera kuko kibazo, turi nta amasaha ayasi. Nta kibazo, ndaje. Aha ngaha tuwe tuvugane gatoya abana. Ndaje. Amasaha yasize, ariko ubwo murongera amafaranga. Wowe ndaje, tuza, ndaje. Wowe turakongera. Usubize, ndahita. Kuko na risasi yarurereka. Eh, ntacyo naryo, namwe munywe sasa. Eh, natwe ibi bikoresho byarahenze by'amagara. Eh, nta kibazo, hagarara gatoya tuvugane n'uno mugabo. Mugira tubaze. Hagarara tuvugane, ntacyo Ndaje. turaguha. Gatoya, ndaje. Amasaha yasize. Ndaje. Murize, komera, komera. Amakuru se? None se iki gihe giye kugana ushaka, Oya, uragenda bimbwira, nawe uragenda byiza. ubyirebere. Ntukavuge. Kuko mbibonye aka ngende kanya mbibwire. nciyeho mbonye ko bishobora kuba byabaye nk'icyorezo. Wari uzi ko noneho sanze ari kumwe n'umugore wawe, nawe bari kumwe? Si ni akazi kawe, nushaka ugenda ubyirebere. Njyewe impamvu nguhamagaye kubera ko ushaka kubikubwira kuri telefoni kugira ngo ndanakubye ubu. Aka Uzi kanya. impamvu ntabikubwira kuri telefoni? Njye nagira ngo ubanze ugire gute, ubanze rero umva se, ubanze ugende ubyirebe. Noneho ikintu gihari sibyo usi umpamagaye we nuwahe usi uri kuturogoya? Reka nze nawe ndabita. Ariko bose ni ukuri. Uretse ndaje, uretse ndaje ndakuvugisha. Ni impamo pe, ni ukuri. Ndaje. Uretse ndaje nkuvugisha. Igihe kiri kuntwara njyewe. Eh, gaso. Cyangwa se nanjye oya, nanjye se Umva se, none se gusa n'umugore wanjye, ariko ibyo ntabwo byamureba, urumva? None ati Koko murabona amasaha atari Ndaje. Watuje. Oya, amureba aya masaha koko. Wenda kwishyura. Aba oya, nta kibazo. Ntanagukubira kabiri. Oya, numva ubwo abakene nkamwe reka. Watuje we, ntabwo amafaranga wacu tukavugana. Tuza. Noneho rero reka nkwigishe. Noneho ngiye ikintu mbonye, Muhizi akubwo bwe ari kumwe n'umugore wawe. Njyewe mbabonye, nari nanatuje, ndi kubareba, ndi kugenda mbareba, wenda ntabwo babibonye, urumva? Ntabwo babibonye. Ariko uzi ko bamaranye ntabwo babuze nk'isaha banamaranye. Cyagiye umpamagara burya bari babonanye kare. N'ubu ushobora gusanga bakiri kumwe cyangwa ari no mu rugo iwawe. Ndaje. Icyo ngiye nzamuka kukubwira n'uyu munyonzi. Njye reka icyo Wemera ngiye usubize mu kazi. Nta kibazo, ngiye Tuza, reka. wowe ndaje rero. Amasaha yanjye murayishyura. Kukubwira bamwe n'abandi. Si ukuvuga ngo ni discipline, njyewe muranyishyura amasaha yanjye. Amafaranga yaje gushaka. Nta mafaranga kabisa. Watuje. Eh, sawa, ntari ngo muri Ushaka kura. utangaye. Nta kibazo, muri kura. Yaguha. Tuzanye baguha amafaranga. Aya ntaho. Umva rata, icyo ngiye kukwibwira, uburenganzira bwawe, urumva? Washaka ukata usubire ku kazi kawe. Tujye gusa ibihamya n'uwenda n'ibisibangara, ibyo ntabwo bizaba bindeba. Ushobora gusanga kiri no mu rugo. Wagenda, ariko ugende inama nanakugira, fata uno munyonzi cyangwa se Genda mufata. Njye ndahari, nta kibazo. None tuzamuke. Ubwo mwebwe zamukane. Tuzamuke. Noneho ni njyewe murongera amafaranga, nta kibazo, munjyana mushaka. Tuza. Nta kibazo, Ntari. ndakongera. Noneho icyo sawa. ugiye gukora, ushobora no kubasanga iwawe, ariko icyo nkubwiye cyo njyewe ntani baracyari kumwe, kuko uko nanababonye nta nubwo batandukana aka kanya. Nushaka nawe wagenda uhita Akanya. Njye reka nigendere, uno munyonzi agenda azana igare, mugende unabyirebe. Wowe zana igare. Ntihagare, dukomeze. Nzamwereke. Ababosi b'iki barayampa amafaranga yanjye, barama ahagaragara rwose, kuko maze akanya rwose. Reka ngende nanjye ndamutwara. Sha, umva, barayampa ariko. Mugoroba urabuhari, urabuhari. Njyewe muri bo nifite ibibazo nifite ibibazo, ariko Hasi, ariko birakemuka, ibibazo man. nifite njyewe. Birakemuka. Nanjye biri mu rugo nka ruya rwawe. Bose twagiye se? Byatewe na- Tugende, tugende mu kazi. Wowe Tugende. urire. Ndi ready, njye nta ukurikirana ibyawe. Reka tugende. Njye nta birenze. Ugenda kunyishyura, nta kibazo, urayakuba Genda, genda, ibindi ubwo urabimenya. Nta Nta kibazo, nta kibazo. Sha, uriya mugabo ariko ni n'imbwa pe. Njye narabivuze kugira ngo ndakubeshye, urumva? Uko se nyine si nk'ibyo rwose. Sha, umva, si Muhizi, njyewe Muhizi rwa mubwa namaze kubona ububwa bwiwe. Niyo mpamvu sinzahana abana nawe, kuko nanjye ibizamubaho byose azabikubita. Uru mugiga mpemukire kuri azabikubita gatanu. Ntugire se mugiga, nta kintu na kimwe cyatuma Muhizi. Genda nawe ugende. None nacyo cyari cyanditse. Barafatanya mukarwana. Turakita. Baransuzugura ariko buretse barasuzugura. Saba bandangira, ushobora kuba bari aho ngaho na bandangira mama bazanyicuza. Urapfa kwiverisa nyuma ukagutira. Aha bandangiye se ubu ngubu ni inzu, ni aha ngaha bandangiye, ko bambwiye ko nkata nkabona inzu yubatse gutya, kuko ikimenyetso ni ruriya rugi bambwiye. N'aha tuye, n'aha ngaha tuye, byanze bikunze ni aha ngaha. Reka ngende mbere ko Aline! Aline! Okay, nzanira igikapu cyanjye. Ninde ukomanga se? Ninde uri gukomanga? Ntabwo mbizi. Nawe utaratinze. Byose birimo? Nzi ko nta kintu nibagiwe mu cyumba. Nta na kimwe nibagiwe kumuhara mu cyumba. Oya. Okay, sawa, reka ngende ntatinze. Ninde uri gukomanga? Ntabwo mbizi. Hano yanjye se ninde ushaka ko nawe urugi rwanjye? Kaba nicaye hano mbategereze, kaba mbategereze. Sawa, reka ndebe uwo ari we. Witeho. Yego. Pastor ni wowe? Mana yanjye, Pastor ni wowe? Ni jyewe, naje kare nyine, naje kare nje nje mparangisha, ariko nyine ndahagiye. Narigize ngo nayobye pe. Oya, ntabwo wayobye. Ninde ukuyoboye hasi ahubwo? Komera cyane. Amakuru? Ni meza. None unaniwe cyane. Nari naniwe, ariko naniwe pe. Amakuru kizi? Sha, ni meza. Yego. Ni karibu iwanjye. Yewe, uracyari mwiza, nturasohoka pe. Kwa kundi keya za keya zawe na n'ubu uracyazita. Ntabwo nahinduka. Sinzi yibanamo wenyine. Umva cyane n'umwana wanjye. Naje nyine bandangiye, abantu bandangiye hano banza mparangisha, bumva nari nzagukorera. Ntabwo nari nzi yuko ari ahangaha nyine, numva ubwa mbere hano nzageze. Ariko nyine ni heza pe. Ni aha nibera. Yego. Meze neza. Ndabona unaniwe cyane. Ndananiwe ariko ntabwo ari cyane, mbega ni ubuzima buba bucanganye. Maze iminsi nza kukureba hariya ukorera kuri botike, ariko nyine hari igihe nazaga ngasanga harafunze. Hasi ninde kuhakuyobora? Ya, ni ukuvuga ngo rero buriya abacuruzi muba muzwi cyane, ntabwo mwapfa kuyoberana. Noneho ubwo rero muba muri ikimenya bose, muri umuravumba. Rero namaze iminsi mfite ibibazo, naza kuri botike nkasanga ntuhari, ariko hari n'abantu bambwiye ngo ushobora kuba uri kubakisha. Bandangiye, ariko pe niba inzu ari iyawe, niba ari ibyo cyangwa uri kwiyubakishiriza. Oya, ni iyanjye. Yo, ariko mfite ikibazo pe. Ndabona unasa nabi cyane. Warahindutse. Ntabwo ari nka mbere. Nyine ubuzima burahinduka, ariko nyine mfite ikibazo mfite nari nje kukikubwira. Usa nk'umuntu ususira unywa inzoga cyane. Oya, ntabwo inzoga nzinywa. Ntabwo inzoga nzinywa, ahubwo mfite ikibazo. Cyiza. Wa mudamu wawe cyagiye yagarutse hanze kugura, ndi kugura isukari. Waje muri butike? Bigeze kuza nyine ugasanga nari nje kuguhaha isukari kuri ka kabari. Cya nyine turi hasi hejuru. Ubwo rero nari mvuze ngo nze nyine ndashaka ko nari nje ngira ngo wenda aho musanga hose mumpaye nk'icumbi, kugira ngo ndatekeye nyine ko naba nakwisuganya, kuko maze iminsi tutari turi biri. Yego. Oya, nta kibazo, karibu. Ntabwo nabikwima, urabizi nagukunze cyane ukiza. Ntabwo nabikwima pe. Cyane kuri pe, murakoze. Nubundi nje nyine umutima wanjye unkomanga umbwira uti byanze bikunze ntabwo Oya, uze ntabwo ari wisange. Yo. Nta ni Murangi mu rugo. Cyane kuri pe, inzu ni nini, ndabona mutari bumburire wa mugani icyumba. Nyine naragize amahirwe nsanze waranubatse inzu nini, ntabwo wabura icyumba kimwe. Ubu ndijegeye hano, ni ukuri murakoze. Sha, ngayo nguko rero ni uko ubuzima bumeze, ariko nyine ubuzima bujya buhinduka bugakara. Ariko sha, ni ibibazo pe, ibibazo hagati yanjye n'umudamu, ni ibibazo, ariko ndi kumwe nawe wenda kuba twongeye kubona ndumva bigabanutse. Ibibazo si byo mu ngo, umwana yanjye biragoye. Sha, simbizi nyine, ariko urumva Mama, karame. Ntabwo nari Nzi ko wagiye guha. Umukobwa ni uwawe. Umushyitsi wowe. Uyu ni uwanjye. Yo, sha, umukobwa uraho makuru, ufite umukobwa mwiza, murasa, ni ukuri pe, ni umukobwa mwiza, ni fotokopi yawe mbega. Unasa neza nk'uyu. Ariko rero inzobe ni imwe, keretse yuko aracyari mutoya nyine afite Uyasa koya. na se, niyo mpamvu. Se yari inzobe. Ni umuzungu. Ya. Ntabwo biba byoroshye nyine. Ariko nyine ubuzima burahinduka. Ubuzima burahinduka, ariko iyo umuntu akiri muzima byose nyine birakunda, nta kibazo, yego. Usohokeye mu gakiza cyangwa kavuyemo? Bo, agakiza ko ntabwo mbega ndi umuntu usanzwe, ntabwo ni ibisanzwe nyine, ndi umuntu usanzwe pe. Ntabwo Ni byiza niba ugisenga. Ariko ni mu buryo ni umuntu usanzwe, ntabwo ari agakiza kurega ko n'agakiza kaba mu mutima w'umuntu. Nanone. Yego. Jyana bino bintu mu cyumba. N'ahantu hari amafu pe. None mama, ndabijyana, ntabwo ari butahe? Ndaza kukubwira, buriya nawe araza kudusobanurira ubutaha. Umwana wanjye. Imfura yanjye. Azi ubwenge pe, azi ubwenge byose, urabona ko ashaka kubimenya. Cyane. Sorry kumperanja. Titaba se? Ndamwitaba ko abantu bameranje se, ndamwitaba. Uwo ari we. Ndamwitaba na Ntabwo ari uw'ingenzi. Ingenzi se rega, buriya uw'ingenzi ni uwo turi kumwe aka kanya. Umwihorere twiganirire. Uw'ingenzi ni uwo turi kumwe ubu ngubu, ni wowe w'ingenzi ubu ngubu turi kumwe, yego. Sha, naho ubundi uyu mwana wawe urabona ko arashabutse, azi ubwenge, urabona nyine akantu kose ushaka kukamenya nyine. Cyane. Ndabona ahita nta kibazo, sinzi atari bukwisubira akanya imicumbi da, se ntabwo ubu ntari bwisubire ko bavuga ngo umwana. Si umuntu uhereye kare. Ariko Bitewe ubu. Wasanga ari umugore umuhamagaye. Hari ideni ngufitiye kese? Njyewe ngufitiye ideni? Umbwira iki? Ntaki akwinikira urashaka iki? Njyewe ndavuze ngo unyirinde, unyirinde, unyirinde na telefone yanjye uyirinde, kuko nta gahunda gifitanye nawe. Ureke nanjye igire amahoro aho ngiye hose. Ariko wumva nkubwire, ndakubwiye ko nzakuteka umutwe ukarya, ukarya. Njyewe ra oya, njyewe aya uzabaze si uko ndi, uzanabaze nta nubwo wanankoroneza muri ubwo buryo. Ngiye nkwibariza, ukomeye mu mutwe cyangwa ntambwa ngo ndaguhamagaye iki? Kunyiyamira? Kunyiyamira? Ese ibyo unyamamo ni ibiki? Umva nkubwire, umva nkubwire, byabara abandi, jye nawe turi kumwe. Jye ngo iki? Tukaguhondagura, kuguhondagura se wabonaga ko wafata ibintu ukabitundurura ukabijyana, barangiza bakakureka, bakakureka bakakwihorera. Njyewe reka nkubwire, umva se, unyirinde, unyirinde, ndanakwiya. Ni ukuvuga ngo niba wafashe ubaye nkagenda, ibyo birakurebaho iki? Kongera kumpamagara untesha umutwe, uranesha umutwe wa n'umuhungu wawe. Politiki yo kumpondagura ntabwo mwayiteguye. Ngomba kuguhamagara, ngomba kuguhamagara uko byagenda kose, wumvise? Kuko njye nawe turi kumwe nk'amatwi n'amabisi. Ntabwo ndi kumwe nawe, ntabwo ndi kumwe nawe. Uba kumwe n'abana bawe, urumva? Ntabwo njye ndi kumwe nawe. Ahubwo ibyo urimo, agakiza urimo kuzumva, ntabwo turimo. Kiki unyirinde. Nta bana wasize aha ngaha? Bamaze. Njyewe nagiye. Umva nkubwire, njyewe, umva nkubwire, njyewe navuye aho ngaho dushwanye, urumva? Ni ukuvuga ngo muntesha agaciro wowe n'umuhungu wawe. Rero niba ari ibyo ngibyo, sinshaka no kugumya kumva aho ngeze undo telefoni yanjye uyibagirwe, nkumva nk'uko umuntu, wumva se, nk'uko umuntu yibagirwa gukambakamba. Ibyo nkubwiye, kandi umenye ko ndi sérieux, jyewe niko nkubwiye. Niba atari ibyo ngibyo, nzanagushyira blacklist maze njye ndeba noneho niba uzajya uza ukayikuraho na blacklist. N'ubuzima bwanjye nzabukomeza naho ngiye. Ntabwo ndi kumwe nawe, gumana n'urubyaro rwawe. Uri muri leta aka kanya, wumvise? Nzahangana nawe, nzakubuza amahoro, uzarya kandi ntuzarya, ntuzarya, ntuzarya. Ndi kumwe nawe. Njyewe ari jyewe ubuze amahoro. Ko ari jye nawe, ibyo kukwirinda uranabyibagirwa, unanabikore no mu mutwe wawe niba wumva, ariko menya udakomeye no mu mutwe ngo iki? Hey, umva nkubwire, umva nkubwire, banza tega amatwi ibyo ngiye kukubwira. Jyewe ndakubwiye ngo nzakubuza amahoro, nzakwitendeka ku gutwi, turi kumwe nk'amatwi n'amabinga, wabyumvise? Naho ibyo kumbwira ngo nkwirinde, ibyo kukwirinda byo ntibinarimo, unanabyibagirwe ndetse, wumvise? Kuko aho uzajya hose nzaguhiga, umva, nzakubuza amahoro, ntuzarya, ntuzaryama, ntuzarnya. Sha, umva nkubwire, ufite ibibazo ahubwo, kuko niba utumvise icyo nkubwiye, ibyo ngiye kukubwira ubyihorere. Ngo nzakubura? Urabona nzakuburira hehe? Njye nkubura? Njye mama mbaya? Reka reka, byo kuba byo ntibinarimo kuko Ndakubwiye ngo Tubangane, tubonane, ntabwo nzaguha amahoro, nzakubuza amahoro akakubuza. Niko mu mutwe wawe niko wabisetinzemo, ntabwo uzanambona habe na gatoya rero. Njye nawe. Okay, reka nkubwire, ntabwo uzambona kubera ko iyi telefone uri kuvugiraho ni iyanjye, ntabwo ari iyawe. Wowe n'umuhungu wawe mwafashe politike yo kujya mumfata mukankubita. Niba ari ibyo rero, n'iyi telefone ndayishyira blacklist, noneho nzarebe ko uzajya uza kuyinkura mu mufuka. Reka nanjye aho ndi nibonera amahoro, wumvise? Buriya bari gutongana. Noneho wibeshye nimero, ntabwo ukimenya n'uri kuvugana nawe. Tumpamagara ngo buri kanya ni Nagize Imana mbagaragiye nta ntonganya ntacyo. Kino kigabo ngo kingana iki? Kandebe, reba ibyenda nk'iby'abasazi, reba pe, na bino bikote ntabwo ashaka kuba hano. Abantu tuzabana neza, tuzaba duhanganye, turebe ko azankira nawe. Mama ntazaba ahari, nzaba meze nk'umwana mwiza, ariko nawe namara kugenda tuzajya duhangana. Nshaka kumuha ikirindwi azanye pe, meze nk'umusazi no mu ntabwo twabana nyine. Kiriya kigabo nabonye gitanze ibirenge Urampamagara. Byaye. Ntabafite, urambaza icyo? Nabi kivuye he n'icyaha? Uriya ni umutoto mwiza, nta kibazo pe, nta n'icyo atwaye. Akareka njye ntabwo nagira umuntu usa kuriya. Ntacyo atwaye nubwo asa kuriya, buriya ni ivumbi ryamugiyeho. Ko wagira ngo ni imvubu. Oya, ni ivumbi, buriya usanga yateze moto ikamuha. Cyane ni ikiraro. Oya, ntabwo ari ikira mwana wanjye. Akanjye nturiya ntabwo namwishimiye rwose. Ntabwo ari Asa cyane. nabi. Ntugire ikibazo, sibyo? Ntabwo ari za mayibobo zo mu muhanda nawe usanzwe uzi. Aya arasa nabi, wungarakanwa nk'umujura buriya. Bose ubibona se buriya? Aha ntabwo ameze neza. Oya, yari ari umutoto mwiza, ntaribi. Ese buno utamwishimiye? Nshaka umwishimire kuko ntaribi ryiwe, sibyo? Ntaribi rye. Kare ameze nabi. Umuntu usa Ihangane. kuriya se nta muryango yagiraga ko asa nabi cyane? Buriya wasanga ari moto yateze, kubera ko urabona ni mu ivumbi, sibyo? Nyine moto igenda imutera ivumbi, buriya wasanga ariyo mpamvu. Kirasa nabi cyane, kirakabije. Ihangane nyine, hano mushiki wanjye. None se ukoherezanya ibikapu aje kuba? Kubaza ngo uranyumva, umpamagara ko njyewe mugabo. Hari ibibazo yagize ahantu turuye nyine mu rugo. None se yabuze abandi ajya kuryama? Kuko ni njye tuzanye, njye inshuti yiwe, sibyo? Nta wundi rero yabwira ikibazo cyiwe, ni njyewe, nta wundi. Nawe wakabaye. Ubyumve. Abandi uziranye nabo? Ni njye mushuti wiwe. Uri kunjugunya hanze. Uwo muntu aba utaziranye n'abantu? Kuba baziranye barahari, sibyo? Ariko ni njye yisanzuyeho. Arakara. Niyo mpamvu. Kari. Yego. Ari Njyewe rero gutanga. kamubwiye icyo mubwiye ni kimwe. Sibyo? Ntesha umutwe. Turebe uko Sinshaka kumenya ibyawe. bizagenda. Nta n'icyo njyewe mvugana nawe, urumva? Niyo cyaba icyumweru kimwe. Ahubwo wowe unyirinde kubera yuko Adashobora kunyirenza. iyo umuntu yanze umuntu Sibyo? aramwirinda, akamwirinda no ku matelefoni. Wintesha umutwe rero, ibyo bikureba ari ikintu mbaza. Ntabwo wamukunze? Nayo ni myinshi. Yesu, uzamukunda basi, sibyo? Sibyo? Njye Ni umutoto mwiza pe. Njyewe untesha umutwe, ibyo untesha mu mutwe ni ibiki? Aya. Ahubwo reka mubwire, sinkeneye no kukumva. Uzamukunda we gusa, byihorere, sibyo? Kandi Ndagukubye, ntabwo ushobora kubana. Tuze. Byawe se wazanye se? Inkweto cyambaye, imyenda cyambaye. Oya, ni umupapa mwiza rwose, nta ribi, ntacyo atwaye pe. Kareka ntabwo ameze nk'umupapa, arasa nabi cyane. Oya, kuriya mubonye ari umwana wanjye, sibyo? Kandi ubyumve, buriya ni moto yajeho kubera ko ari mu ivumbi, irangije imutera ivumbi nyine, ko umukungugu ugenda uzamuka kuri moto, sibyo? Ameze nabi, wagira ngo ni Oya. umujura. Kandi byumve, sibyo? Simukunda. Byumve, nta ribi ryiwe, sibyo? Kandi pole pole, wihangane kubona umuntu ugutunguye mu maso yawe kuva papa wawe yagenda, sibyo? Pole pole.